Mwami Yesu turagushimira kw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe rekarimanukana imbaraga kandi ijambo ryawe ridukoreho. Ijambo ryawe rihindura imitima ya benshi mu izina rya Yesu. Amen. Hallelujah. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ndi yahamagaye abakomeye aho byakomeje abo yahamagaye. Ayo ni amakuru. Vuga ngo ayo ni amakuru. Vuga ngo ayo ni amakuru. Yesu ni yahamagaye abakomeye ahubwo yakomeje abo yahamagaye. Haleluya. Hey! Mu rugo ni Rusizi. Ndumuvuga butumwa mu muhanda ndetse no mu nsengero no ku musozi. Urugendo rujya mu ijuru, inzira irafunganye, inzira irimo amahwa. Gukizwa nabyo ni byiza, ariko Bwana sifiwe. Ukimara kugera muri Yesu ntabwo uvuze ngo uhunze ibibazo. Oya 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 oya. Bwana sifiwe. Toro ry'Imana muri aho, muri aho. Urugendo harimo gutukwa, harimo kwangwa, harimo lebo, harimo amahwa. Amen. Mana yavuganye nanjye numpa umukozi w'Imana. Nahoze ndi umustari n'abantu bahanzi bakomeye ba The Ben, ba Drum Boys, Urban Boys. Amena. Nubwo buzima nari ndimo mbagenda inyuma bijyanye na natayi nari mfite. Nateruraga ibyuma mu karere ka Rusizi, mfite abandi ba bonsa nabo banganaga nanjye. Bari banini ariko badafite Yesu. Navuze ngo bagenzi bange bari banini ariko ntabwo bari bafite Yesu. Nicyo kigare nagendanaga nacyo. Duterura ibyuma duhagarara ku Manet Club y'utubari nagabaga abonsa aho bagombaga guhagarara haba hano i Rusizi ndetse no muri Kigali. Bwana sifiwe. Kugeza igihe Imana yaje kunyerekera imfungura amaso hanyuma inyereka umuhamagaro wanjye. Amen. Imana yaje kuruma mukozi w'Imana yari umumama araza arambwira ati Imana iragukeneye. Nuruka mu muryango w'abadivantiste w'umunsi wa karindwi ariko bakomeye ku idini ntabwo neza ko Imana ivuga. Haraza nambwira ati Imana gukeneye. Icyo gihe nari nkijijwe nabwo narasengaga ariko nasengeraga ku byaha. Kuko muri iyi minsi hari abagisenga ariko basengera ku busambanyi, hari abagisenga ariko basengera ku businzi. Baje bameze nka Petero, hari uturubanza kurekura, baje badukenyereyeho. Ariko lebo, Imana ije gukura urukungu mu Masaka. Ntabwo ari uko bizahora, kakajagari ntabwo tuzakagumamo. Haleluya! Hey! Jesus! Arambwira icyo Imana yamutumyeho. Amaze kumbwira ndavuga oya, n'inzara yakwishe atuguha amafaranga ugenda ati reka reka. Arambwira ati ahubwo ikintu kigiye gukurikira, uzaza uri kubariza ahantu usengera n'uzaza unyisangira. Ndavuga barasaze n'abarokore basaze. Ndatahangira mu rugo ndaryama nkuko nari nsanzwe ndyama kugira ngo mfate umwanzuro uhamye wo gukurikira Kristo. Nanjye Imana yaranyisuriye igira ibintu inyereka kandi irambwira ngo nutihana urarimbutse. Nahise mfata umwanzuro ndabyuka ndapfukama ku gitanda cyanjye. Nari nzi ko umunsi byabaye, ndavuga Mana mbabarira kundi umunyabyaha. Ndangije mbariza no mama yasengeraga, yari afite icyumba cy'amasengesho cyaruzuraga. Mpageze Imana itangira kuvugana nanjye. Nari nzi ko Imana impamagaye kugira ngo nkizwe neza. Ntabwo nari nzi ko gukorera Imana bizazamo. Bwana sifiwe. Naje ndi munini cyane, umuntu aragabanutse kubera kuzamuka umusozi kugira ngo Imana inkure ku maso. Haleluya! Hey! Noneho Imana iramutse iguhaye inzu, nawe yaguhereza imodokari, amaso yawe akiri impumyi nta gaciro iyo nzu yaba ifite. Noneho Imana iguhaye imodoka, amaso yawe akiri impumyi nta gaciro yaba ifite. Ndagira ngo Imana idukore ku maso yongere itwereke ubundi busha. Toro ry'Imana, komera Imana amashi. Asante n'uwo yakoze ku maso yongere kuri ubwa kabiri. Amen. Mwamvugana nanjye ati uru rugendo utangiye, yanuriye yasengeye mu buhanuzi bukomeye cyane, aravuga ngo uru rugendo utangiye inshuti zizakuvaho. Urugendo utangiye mama wazakwanga. Urugendo utangiye bazakwita umusazi. Imana yawe uzakoresha ibintu bikomeye cyane. Imana imaze kuvugana nange iti mpa amasengesho y'iminsi ibiri ndayakora, maze kwakora ntangira kuzamuka imisozi, impereza abantu bagomba kumeka mu buryo bwo mu mwuka. Guheka murabasha kubishikira? Guheka ni ugufata umuntu kugira ngo barushaho no kumuhugura kugira ngo atabasha gusubira. Murabona ubuzima nari mvuyemo guhagarara ku Manet Club ngiye imbere y'abahanzi ba Urban Boys
Basafi Madiba bakwinica ni yo bakiraga bazagira usizi nane Kigali Manet Club agiye akomeye nanwaguru umugi nari umusambanye nari umusinzi ubuzima bwa ubuzima bwanje bwari bwarapfuye ubuzima bwanje bwari bwaranyanyagiye nta byiringiro twari dufite ariko yasageze arabuzura aravuga ati baho mubona afire ku musaraba nawe urimo haleluya ndagira ngo mumbwire ngo mubo Yesu yapfiriye nawe urimo asante imana irabamperereza Yangati mbaha yumana. Na subiri nyuma bugingo bwe nzawubaza. Abanga b'Imana yamaye barabakoze b'Imana. Barampeka. Turasenga n'abakabatumira tukajyana. Nakundaga kuririmbira Imana. Hari imidirimbo z'abambonye n'izabandi z'abandi. Hari ko Imana ngo dukora ukuntu kunakundirimbira mwana wanjye. Nzaguha impano yo kuririmba. Bwana sifiwe. Ubu ngo impano yangezemo ejo ndasonda indirimbo ya mbere. Vuga ngo yari yarabivuze. Abantu Imana yameje agomba kumeka barokore mwe namwe ntimushobotse kandi Imana ikimara kunkora ku maso yamhaye yarambwiye ati ngiye kuguhereza groupe mwana wanjye utangire uyobore twatangiye turi abantu barindwi irambwiye ngo nzaguhereza abantu benshi ariko ishari rizahaguruka ariko nzabana nawe uzaca mu mazi ntabwo uzaca uzaca mu muriro ntabwo uzaca kuko nzaba ndi kumwe nawe eh haleluya Imana irabamperereza maze kugira abantu benshi abantu bametse barokore no basubira inyuma bajya kuvuga ngo ntabwo ari imana bona sifiwe baramvuze ndababara cyane ndavuga ati imana mubatije ko ntacyo narimbaye nubwo ntari nkijwe ibi ni ibiki ko mu rukore Yesu arambira ati yambara imbaraga imbere hari ibindi komeza usenge wambara imbaraga komeza umurimo bona sifiwe uru rugendo ntabwo ari amena amena kandi abangabona bampanuriye nguzakorera imana basubira inyuma aravuga ngo ntabwo ari imana amen imana ibimpaye message ibinyohereje mu muhanda natangira ivuga butumwa hariya mu karere ka Rusizi ahantu hari gari ya Rusizi murabona hariya gari nshasha niho natangiye imana ukavuga imana nari mfite ubutumwa bukomeye cyane bukubanisha abantu baratangara nije mu muhanda nambaye rugabiro ubundi mo ndihuta kuko ntabwo nshaka kwica gahunda amen nije mu muhanda nambaye rugabire ni pantalo ya jogging ni body y'umukara Imana yari yarankubye irabanza imaramo mayonnaise n'amafriti irankamura irankomeza kugira ngo neza akomeza abandi mu izina rya Yesu asaza ari kuvuga Imana amen ndayivuga ndazenguruka guharabe saa 11 paturu ibara abasirikare baba baramfasha kuko navuze Imana mu bikomeye cyane navuze Imana mu bibi by'agapfukamunwa bamaze kumfata aravuga ati yewe mwa hagarara ceceka barambira ati hindukira tugende banjyana ahantu bajyanaga gufungira abantu babaga barenze ku by'amabwiriza y'agapfukamunwa n'abandi babaga barenze ku bijyanye na kondisiyo zabaga ziro mwakira gihe cya corona ngira ngo murabizi bona sifiwe barahangeze ahantu banjyanye hari bamwe barusize bari banze nk'umustari none batangazwa no kumva umuntu umusirikare wanjyanye yaragiye arantu baravuga ati mumufunge yaraye kubwiriza abantu batambaye agapfukamunwa abantu benshi bari bamusha kandi bari bambaye agapfukamunwa satani yari yahagurutse amaze kuntu abarangije aragenda batunguzwa no kumva avuga ngo tumusanze ari kuvuga imana mu muhanda abayobozi barusizi kandi barumirwa niko mwa karama fanda bagusanze uri kuvuga imana nani mundavuga imana wakijijwe ryari ntangira kubabwira urugero nahuye na Yesu komera imana amashimwe izina rya Yesu eh haleluya mana we oh Yesu ntangira kubabwira ndababwira ati barambwira turi nonese ko waje kuvuga ivuga butumwa ibihe turimo urabizi kandi wabwirizaga abantu batambaye agapfukamunwa kuki warenze ku mategeko ndavuga afande nari ndimo senga ku musozi imana yampaye message kugira ngo nzane ubwoko bwayo narenze ku mabwiriza mumbabare cyo koza gonishije mu muhanda byoho igihe naje kuvuga mu butumwa ntabwo cyoroshye mumbabare ntabwo bizongera nawe ni usenga imana iguhe message ntabwo wakanga kumvira imana mumbabare ntabwo bizongera afanda aravuga ati uyu mwana mu muhereza ahantu yuzuza namara kuzuza mu murekura tahe kanya mafata nk'umuntu donc narakijwe ariko maze gukizwa ndayoba bwana sifiwe nabadivi abadivantiste umunsi wa karindwi amen hari kimana nambwiye ati mwana wanjye barabose nzabakwemeza nabo nzabaha agakiza kubera wowe ngubu ndahagera bakavuga ati umukozi w'Imana arahageze najyanye madamu ejo bundi mujyanye mara hagera avuga imana ahanura umwana azari umukobwa nk'uko imana yamukoresheje bivuze ngo madamu wamuze nk'umukozi w'Imana mu izina rya Yesu haguruka madamu
dukomere imana amashaguruka mani tanga umugore umukozi w'imana ni pasteur bona sifiwe turabasirikare ba Yesu ni umurashi yikoreye isanduku y'imana arimo impano y'imana amen umunsi duhura umunsi impura nawe bwana imfuye Nairobi maze kubwiriza abanya Nairobi twavuze ivuga butumwa ryo mu muhanda amen turayivuga turayivuga imana iraduhemba twuzura mwuka wera turata nubwo umunsi nahuye nawe ibaze guhura n'umuntu mugatangira kuvuga imana mu muhanda twatangire mu marangi hariya amen murahari cyangwa nabwo muhari murahari tugira gutse nawe muhari haleluya icara mugore mwiza wuzure mwuka wera imana irankoresha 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 mvuga imana irambwa ati mwana wanjye noneho ngiye kugutuma hano i Kigali Nyabugogo urandashaka kuzenguruka Nyabugogo uvuga imana buriya nubwo navuze ivuga butumwa ryo mu muhanda mu karere ka Rusizi i Rusizi hari abaturage bace cyane ntekereje ukuntu Kigali kuno abantu bangana ndavuga ati imana irambwa ati umva tangira witegure ngiye kugutuma he i Kigali nta natano nari mfite cyakoze aracemo iminsi mike yaca no zaburi shamura yizi umuyobozi wayo yaratambutse yari yaramenye amakuru yanjye bamubwiriza umusore w'umukozi w'imana bamubwiye ingano yanjye yumva akeneye kuza kunkoresha interview yaramanuka arambaririza asaho nasengeraga nkoresha ikiganiro ubwo nemaze iminsi nsengera abo hanze imana irabakoresha amereza amafaranga nkimara kuyafata niyo ifite agatelefone ka touch irambwira ati wikoraho nahise ntekereza kandi gura telefone amen yari yarankubye nsigara ugatuza ndetse n'akaboko irambwira ati ayo mafaranga nguhaye zamuka ujye muri Kigali naraje mvuga imana njya mu mujyi mvuga imana ngera Nyamirambo mu isoko ry'Nyamirambo naho mvuga imana azenguruka ndomoka njya ku gisenyi ku mupaka naho mvuga imbaraga z'Imana ndayivuga maze kwivuga iransezerana ataha amen imana ishimwe ko nakijwe nahawe umugisha reka dukomere imana amashimwe izina rya Yesu abasomyi bafite biriya murebe umutakatifu Luka Luka ibice 9 ku murongo wa 29 haleluya naweza yote Yesu atakushindia Yesu wambie wambie Yesu wambie Yesu mwambie mwambie Yesu mwambie anaweza yote Yesu mwambie atakushindia Yesu mwambie wambie Yesu mwambie wambie Yesu wambie anaweza yote Yesu wambie atakushindia Yesu wambie wambie Yesu wambie Yesu wambie wambie Yesu wambie anaweza yote oshakarabaya atakushindia Yesu haleluya ya amen mana we asante pastor na janganje kukwimura haleluya atagushindia Yesu wambie wambie Yesu wambie Yesu wambie wambie Yesu wambie anaweza yote atakushindia Yesu mwambie mwambie Yesu mwambie mwambie Yesu mwambie ataweza yote Yesu mwambie anakushindia Yesu mwambie Yesu mwambie Yesu mwambie mwambie Yesu mwambie anakushindia Yesu wambie amen Bwana sifiwe amen umugabo yagiye byira Yesu amen Bwana sifiwe amen umugabo yagiye byira Yesu anaweza yote Yesu wambie atakushindia Yesu wambie wambie Yesu wambie Yesu aya mwambie
ashaka umuntu ufite igitenge kitarimo abazimu akinise. Urakoze Yesu. Igitenge. Munkize igitenge. Birahindutse. Asante. Igitenge we. Urakoze Yesu. Zayote Yesu wami ye atakushindia Yesu wambie Yesu wambie Yesu wambie wambie Yesu wambie anaweza yote Yesu wambie atakushindia Yesu. Hallelujah. Pastor, hari bintu juru ryarambiwe. Tugira gutya. Praise Jesus. Murahari. Murahari. Sama hey. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ijuru riravuse ngo. Urakumba. Rirakwimuye. I receive it. Aratwimuye. Turimutse. Icyari kinzanya ngaha ni niki ngiki. Amen. Ijuru ryanzuye riravuga ngo wi bizambwira pasteur ngo biravuze ngo riramwimuye mu izina rya Yesu. Hallelujah. Asante. Ubwo riteganye. Urakoze Yesu. Nukuri nta kindi narenzaho. Nuko nategetswe. Turi imutsi. Amen. Amen. Wowe. Turi imutsi. Wowe wambaye ishati y'umweru. Kindi Yesu yambwiye ngo uzakubeka Imana yambwiye ngo wowe aha wari kuba harapfuye hari bage nimva yawe yari kuba arameze ibyatsi. Imana yambwiye ngo uburyo agiye kurengera na n'uyu munsi urongera kurengeye hari inzo ari cyobo. Imana sibye ku buzima bwawe. Imana irambye ngo kwimanuka ikomeye cyane ku buzima bwawe. Komera Imana amashime cyane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pastor gira hino gato. Turi mutya. Hallelujah. Hallelujah. Bas. Bwana sifiwe. Amen. Tujye gusoma ijambo ry'Imana. Ndagira ngo abasomyi babiri amuntu uzu gusoma neza. Shaka gusomera. Ngiye kugusomera. Ndashaka gusomera uri kumuka. Bumva aribwo ndibashe kugedestike. Bibiliya. Niko mwuka avuze. Ni Bibiliya. Himbasi yo manga. Ni mwiza. Yangiriye neza mutima wange. Himbasi yo. Ni mwiza. Yangiriye neza mamahoro yo mu mutima. Himbasi yo. Ni mwiza. Yama yagakiza mukiza wanje. Himbasi yo. Ni mwiza. Yama yamahoro yo mu mutima yo. Himbasi yo mana. Nziza. Yangiriye neza mutima wanje. Himbasi yo. Haleluya. Asante. Tumwabwize uko bwanditswe na Luka. Gice cya Luka. Gice cya 9. Gice cya 9. Murongo wa 29. 29 umva ukuntu havuze muri aka kanya. Aha. Agisenga ndagira ngo umfashe uhere kuri 28. 28. Yego. Hanyuma y'ibyo tororyimana muraho. Hashize 8. Tororyimana muraho. Muraho muraho. Muraho neza. Muraho. Mujye mukunda ijambo.
ijambo ni ryatuvanye mu byaha mena warukuri mwabaye mute mujye mukunda iki ijambo ijambo bibiliya hano itangirira avuga ngo hari akuntangiro zawe haravuga ngo abiki gihe bakeneye iki bakeneye ijambo abiki gihe bakeneye iki bakeneye ijambo reka dukomereye samashi praise Jesus oui aha hanyuma y'ibyo hashize imisi nane komeza ajyana na Petero na Yohana na Yakobo azamuka umusozi ajya gusenga agisenga ishusho yo mu maso he ihinduka ukundi n'imyenda ye iba imyeru irarabagira Pastor ukiraho ngo gatoya irarabagira bona sifiwe amen anga Yesu agisenga yazamukanye Petero Yohana na Yakobo bazamukaye umusozi bazamutse umusozi komeza azamuka umusozi ajya gusenga asante agisenga ishusho yo mu maso he irahinduka ukundi n'imyenda ye ihinduka umweru irarabagirana abantu babiri bavugana nawe aribo Mose na Eliya baboneka bafite ubwiza bavuga iby'urupfu rwe urwo agiye kuzapfira i Yerusalemu Petero nabo bari bari kumwe barahunikiraga barahunikiraga bakangutse rwose babona ubwiza bwe burabagirana nabo bantu babiri bahagararanye nawe nuko bagiye gutandukana nawe Petero abwira Yesu ati databuja ni byiza ubwo turi hano reka duce ingando eshatu imwe yawe indi ya Mose indi ya Eliya yabivugiye acyo kuko atarazi cyo avuga akibivuga igicu kirazi kirabakingiriza yego bakinjiyemo baratinya ijwi rivugira mu ijuru ijwi rivugira mu icyo gicuriti muri icyo gicuriti yego nguyu umwana wanjye natoranije mu mwumvire iryo jwi ricecetse babona Yesu ari wenyine barabizigama ntibagira uwo babibwira ikintu cyose na kimwe mu byo babonye amen atuvuga ngo amen tuvuge cyane amen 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 Yesu ntabwo ndi butinde yaraje yabwiye Petero ndetse n'Yohana na Yakobo bazamuka umusozi bajya gusenga Bwana sifiwe bazamuka umusozi yazamukanye Petero azamukana Yohana ndetse na Yakobo ngo bazamuka umusozi bajya he bajya gusenga nkuko namwe mwaje gusenga amen Yesu ari ku musozi arimo asenga Yesu yari wenyine ngo aboneka afite ubwiza budasanzwe ubwo Petero ndetse n'abari kumwe barahunikiraga bari baryamye ngo bakangutse rwose babona ubwiza bwa Yesu burarabagirana ikirengejeho babona Yesu ari kumwe n'abagabo bangahe bari bangahe batatu mwagiye musoma biri abahamya kontrere Petero yabonye Yesu ari kumwe n'abagabo bangahe batatu baboneka bafite ubwiza budasanzwe bavuga iby'urupfu rwa Yesu yaraje kuzapfira Yerusalemu haleluya ariko pastor ndaje kubaze gatoya uzi ko Petero atarazi Mose uzi ko Petero atarazi Eliya uretse kubumva gusa ariko iyo twageze kuri uwo musozi dukinguka amaso duhabwa kumenya ubasha kuri uwo muntu ukamenya uwo ari we nta muntu ushobora kwishamo wareye ku musozi komera Imana amashi Bibiliya iravuga ngo haleluya Bibiliya iravuga ngo babona abapfuye basuka iyo wageze kuri uwo musozi Imana ikubwira ibintu itakubwira mu rusengero Imana ikubwira ibintu itakubwira ahandi hose aho ni ku musozi nimo ndavuga imbaraga zo ku musozi komera Imana amashi mu izina rya Yesu oriya baba baba barebo destikele boriya baba baba oriya baba baba oriya masanderebo oriya baba baba barebo destikele boriya baba baba hey Jesus Bibiliya iravuga ngo babona abapfuye basuka aho ni ku musozi amena Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Duhabwa kumenya. Petro yarabarebye arabamenya ntigeze abaza. Mbese uro ni Mose.
Oya yarabarebye amenyuwa yo yarwaraye kuri umusozi uza yo urabage uza ufite ubwiza bw'Imana uva yo wakoze nagakoba Imana ikura ku ni gutya iraharura ukareba umuntu wari we ukareba ikirere cyayuye komera Imana amashi Hallelujah Pipane ko tale podestai Petero abwira Yesu ati databuja ngo ni byiza ko twageze kuri umusozi bwana tfiwe arambwa ati ni byiza ko twageze kuri umusozi ni byiza no kwageza nga mu rusengero ngo ni byiza kubageza nga ni byiza ko wageze hano mama mubyire ngo ni byiza kubageza nga byiza kuba wageze ntabwo murabyumva haleluya haleluya mubyire ngo ni byiza kubageza nga ni byiza ko wageze hano kuri uyu musozi petero byaramurenze petero ntabwo ngiye kwitekereza akiri kuri uyu musozi no yari yageze mu kindi kirere kandi abwira Yesu ati databuja ni byiza ko twageze kuri umusozi ngo none reka ducingano zingahe eshatu zingahe eshatu zingahe zingahe haleluya eshatu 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 hello we this tickle about this time la copo shika de ba haleluya ba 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 de ba oui eshatu byamurenze Petro ntabwo nje kwitekerezaho. Mana we. Amina. Imwe yawe. Imwe yanje. Indi ya Mose. Indi ya Mose. Opa. Petro pita Mose. Indi ya Elia. Amina. Amina, amina. Itseshatu. Asante. Amen. Mana we. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nta jambo Imana ivuga ngo we. Abo icyo yagambiriye no kugikora izagikora. Hallelujah. Kereka abava mu masezerano nake ari nta mpamvu. Niyo bafite akaga ndetse n'ishano. Hallelujah. Amen. Bwana se. Ndagira ngo Imana igukore ku maso. Imana ishimwe. Ndagira ngo Imana yongere dukore ku maso. Ndagira ngo Imana yongere twiyereke mu bundi bwiza. Murundi rwego murundi ruhande yadushigiye kirekire oh haleluya amen tuzanezerwa nabakijijwe ibyiza to bisangire hayiwe muze nsikara ushaka ko tujyanayo ihane Ane ngemerera gukizo Ihane Haleluya Ihane Ndagara gupfa kugenda mu kivunje no Umurimbyo avuze ngo nibushaka ko tujyana ubanza ugira gute Ubanza wihane Ndagara gupfa kugenda Ihane Gatoya njo mu ndatu ngo hirya Yorodani haraza kwambuka iki Inwa. Imana ije gukura ukungu mu masaka. Yes. Huko igihe cyakira cyarageze. Abana ba Satani baragaragaye. Nubwo bigiye igihe kigiye kugera abana b'Imana nyabo nyakuri bagaragaye. Abana bitirizira ry'Imana baza kubesha Imana. Imana yavuze kandi tavuze. Abana b'Imana nyabo nyakuri abahamagawe baje kugaragara. Oh haleluya. Amen. Ntabwo bigitinze Yesu ari hafi kuza. Haleluya. Ntabwo bigitinze. Yesu ari hafi kuza. Haleluya. Petro akibivuga. Ngo Petro yabivugiye atyo ko tarazi icyo avuze. Ngo akibivuga igishukira manuka kira bakingiriza. Ngo bakinjiyemo baratinya. Bwana sifiwe. Ijwi rivugira mu ico gicurite. Ngo uyu mwana wange nagize gute? Munda kandi namwishimira mumwumvire mumwumvire ese ibyo Yesu ari buze gusaba urabyumvira ibyo Yesu ajya gusaba umugoroba uraza kubyumvira ibyo Yesu ajya gusaba uraza kubyumvira ni wumvira Yesu ubuzima bwo burahinduka oh komera Imana amashimira izina rya Yesu uri aba ba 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 rebo haleluya wi asante haleluya amen Alleluia. Amen.
hari ibintu imana ije gukora muri iteraniro haleluya hari ibintu imana ije gukora twatangira ngo imana irimo iravuga bwana sefiwe turacyari kuva mu bwiza tujya mu bundi ubuntu bugeretse ku bundi ubwiza ku bwiza bwana sefiwe hari abantu bari bafite imana ariko barotaga bwana sefiwe imana irambye ngo irabahagurukije kandi bagurukije mu mbaraga zidasanzwe nimwacire kureba nimwacire amaso masha nimwacire amaso masha nimwacire kureba acira gwanura mu izina rya yesu acira acira amaso acira acira kuvuga indimi mu izina rya yesu oriya baba baba oriya baba haleluya amen haleluya nuwo yakoze ku maso yongera ikoro kandi bwa kabiri amen Amen. Yongere gukureho. Amen. Amen. Muri Yesu biraryoshye n'umunyenga. Haleluya. Twabivuga bukira bugacye. Ariko kadikomeye. Ikomeye kurusha izindi kado zose. Nuko Imana igukora ku maso. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Imana igukore ku maso. Yongere kuyereke mu bundi bwiza. Wongera mubone mu rundi rwego. Nuwo Yesu yiretse no yongera mubone mu bundi bwiza. Bwana sifiwe. Komera Imana amashimwe izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Oriya baba baba baba. Imana iravuze ngo itanze akazi. Yesu aravuze ngo atanze akazi ku bantu basabaga akazi Imana. Haleluya. Imana ivuze. Nimukomera Imana amashimwe izina rya Yesu. Haleluya. Ndagira ngo uhaguruke. Haguruka amahanure mu izina rya Yesu nimunasoze. Warababaye uri hangana urasuzugura natukwa baguhinduye nk'umusazi umusozi uri gitaramo barongera kukurenganya bate we ngiye kuzana haleluya haleluya ya ne ko talebo Oui, ni que talebo. Ne contre le vol. Fantastique le bon. Zamukimbere. Autre semaine. Gudu guzaba. Arere bodestik. Oregori ya baba. Chaque talebo. Oui, oui, oui. Osa de bonnes. Bravo. Fantastique. Alléluia. Oui, les amis. Bebe cosita. Ma cosita. Alléluia. Amen. Barongera kukurega iki Ngiye kuza ngahita mbakiza ijambo Haleluya Ngiye kuza ngahita mbakiza Ariko Imana nyirijuru nisi Haleluya Nivuganye nawe nona Gura menye n'ushiti Nivitari byarabi Hagarahi Imana irambwiye ngo Amen. Teri ntambwe eshatu subira inyuma gatoya. Subira inyuma. Urateri ntambwe uza gutse. Rimwe kabiri ndakubwira uhagararira. Yes. Asante. Asante. Bueno. Wa. Subira. Uraza gutya. Gaho. Kubera ko Imana irimo irashaka kugusohora aho hantu. Irimo irashaka gusohora muri ubwo buzima. Umaze migiye kirekire nicyo Imana ishaka gukora. Wi hole boshe kota dogozoroba peni hedestik le kota le bo hotestik le bo ne kodestik aho. Haleluya. Asante. Murabona ni Imana imuvanye. Ni mure bano le bari imbere. Murabona ni Imana imuvanye. Imana irambiye ngo. Asante. Yes. Haleluya. Yeah. Ndamu nufite funguzo hano. Mugire vuba. Mune zifunguzo. Haleluya. Haleluya. Amen. Gusengira. Imana namye ngo iguhaye amakoti. Guhinduranya amakoti umutuku umweru umukara. Mana we. Irakwambitse. Niba ntashari mugira gutya. Haleluya. Ikindi hari amafaranga Imana iguhaye. Amen. Bwana sifiwe. Aya mafaranga Imana iramenyereye yazanye
kubera ko arimaze iminsi yavuga haleluya ikimenyetso kirenga kimwe kimeza yuko izangirira neza oh ufite ikimenyetso kirenga kimwe kimeza yuko izangirira neza ufite ikimenyetso kirenga kimwe kimeza yuko izangirira neza pastor nagezi wawe Dokumbari mana mash. Egerim bere gato, egerim bere gato. Hallelujah. Imana irambwiye ngo irinze umugore wawe kubera ikibazo cy'umugongo ukabije. Bwana sifiwe no guharabikanga. Irambye ngo kubisa uwo mwuka. Mu izina rya Yesu. Asante. Hari abantu Imana nabonaga marayika ubona bwirizaga nabonaga marayika ari mavivura haleluya harabantu bazagaruka ngabaje gushimira imana haleluya harabantu bazagaruka ngabaje gushimira imana mu izina rya Yesu nimwakire gushimira imana haleluya nimwakire gushima haleluya nimwakire gushima haleluya kubera ko hari ibyanyu hari amadosiye yanyu imana yubuye yari gutya areka imana irubuye amena nunabaruza nabaruntabaye nunabaruza nabaruntabaye we Uzansubize mu mibabaro Hayi nunabaruza nabaruna baye Nunabaruza nabaruna baye Yesu uzansubize mu mibabaro Hayi nunabaruza nabaruna baye Nunabaruza nabaruna baye Yesu uzansubize mu mibabaro Hayi nunabaruza nabaruna baye Nunabaruza nabaruna baye Yesu uzansubize Ayi nunabaruza nabaruna baye Nunabaruza Haleluya Bwana sifiwe Edutabari dutabaye Haleluya Bwana sifiwe Neza dusubize Mubabaro Mubabaro Harabana Imana itabaye muri iteranye Amen Nakiriye ubutabazi Umuntu wazanye icyifuzo hano Umuntu wazanye icyifuzo hano Imana irambiye ngo iragesheshe Haleluya Nuwaje aje gusaba Imana ikerekezo. Yesu arambye ngo amuhe ikerekezo. Amen. Nuwo byari byacanze. Imana yavuze ngo hari byizuye. Hari Imana iremye. Imana iremye ubuzima. Ori aba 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 aba. Hallelujah. Amen. Amen.